gikibazo cy'urupfu twagisobanuye na kapiteni Nzabarinda Pascal uyobora ingabo ziri ku mpaka uhuza u Rwanda na Congo ahitwa mu Butagara naho nyine uyu musirikare yarasiwe isaha tu n'igice z'ijoro urabona ko nari mu ishyamba kandi kuba umuntu aturutse imbere yawe mu mwijima ntabwo ushobora kumenya afite iki mu ntoki ikigaragara ni uko ari umusirikare cyane cyane nuko mwabibonye mwabonye ko yambaye umupira wa gisirikare cy'ingabo za Congo uyu musirikare ni Koporo Sano akaba ariwe wamurashe kandi aho yamurasiye naho uriya yaguye ubushize haratandukanye bivuze rero ko hano imbere yacu hari ingabo za Congo imbere inyuma yaho cyangwa se ahantu ari hose muri ubutaka bwa Congo amakuru tugira cyangwa tubona nuko hari FDR isa yose ishobora kwipenyeza cyangwa se kunyura inzira zitemewe bakaba bashobora kuza kudutera nyuma y'urupfu rw'umusirikari ingabo z'u Rwanda zaramwegereye dusanga nta cyangwa yitwaje gusa haho ingabo za Congo zikaba zarahageze zemeza koko uyu ngwa umusirikari wabo twaketse rero ko ashobora kuba ari FDR cyangwa se ari umusirikare wa Congo ariko nyuma mu gitondo cy'uyu munsi twabonye imbere yacu haje ingabo za Congo zibaza cyangwa se zisa nk'idushaka kutwegera ngo zitubaze dusanga baratubwira bati n'umusi twabuze umusirikare turamubereka barebye basanga n'umusirikare wabo wapfuye itsinda rishinzwe kugenzura ko amahoro yubahirizwa mu bihugu bituriye biyaga bigari JVM ntiryemeye kugira icyo ribivugaho cyakora Colonel Philbert Okanza umuyobozi wungirije muri itsinda anawe ruriyoboye muri iki gikorwa avuga ko ngo bikiri ibanga ntacyo nabivugaho ntacyo nabivugaho munyihanganire kuko itegeko rimbuza kugira icyo mvuga uko kutavuga ariko kuri iri tsinda ndetse no kutagaragaza icyo raporo bakoze zigaragaza bifite izindi ngaruka kuko byatumye umurambo w'ubushize utinda gushyingurwa ndetse binarangira ko ngo idatwaye umuntu wayo umurambo ushyingurwa mu Rwanda nkuko bitangazwa n'ingabo z'u Rwanda sasa kumi n'ebyiri z'umugoroba kuri wa gatandatu nibwo umurambo w'umusirikare wa kabiri warasubiye ku birindiro by'ingabo z'u Rwanda ushyikirijwe ingabo za Congo mu cyubahiro cya gisirikari hagati y'ibihugu byombi Jean Claude Kwizera Televiziyo Rwanda mu karere ka Rubavu